ari kuyobona mpinga nkahingura nkaza gutari wanateka eh umukecu narwaye rwose ubuse koko ibintu warwaye ni biki ibintu warwaye ni biki nkajya guhinga nkahingura nkaza nkaba ngiye kwiteke uwe cyakuzo no kosha umva uwe kukwiteza ni no kwiteza nyamusi umva Da, ngoera baraza kunyirukana mu rugo rw'abandi pe yane jaziyane we beto ya jaziyane we ndiyo na ari kuyobona mpinga nkahingura nkaza gutari wanateka eh umukecu narwaye rwose ubuse koko ibintu warwaye ni biki ibintu warwaye ni biki nkajya guhinga nkahingura nkaza nkaba ngiye kwitekera uru rugo ruranane rwose ubu koko nzajya siga umukobwa ungana kuriya mu rugo koko ni mpinga mpingure inze nitekere koko raho bejozi ha karame mukecu urananiye urananiye rwose urananiye yewe narwaye rega warwaye iki wa mukobwa bikigiye ko umva sinamenye izo ndwara zanyu wa mukobwa warwaye iki gituma mpinga nkahingura nkaza nkasanga utari washyira inkono kuzi Terega narwaye mukecu. Niko Josia. Ukurukaruka nk'umuntu nk'abagore batwite. N'inzoka warwaye. Ha wa mukobwa reka nkureke nigende. Reka nkwihorere reka njye guteka. Eh reka njye guteka. Reka njye guteka sha. Ayiwe. Mana yanjye we. Ubusubu koko skaya baranteye nda koko. Mana yanjye. Ko ngowe koko mana. Yewe ndagowe pe ndagowe yewe munda haranangira ubu koko singowe kagahanya kagakingirizo nanze none bimuzeho ndarahagaramye aho ngaho nabacikiye imitsi umva amaso yanjye yahiye ngaho byuka wangatwe Yukujya kwangatwa nahishije. Yukujya kwangatwa. Baje kwangatwa nabakekiye imitsi nabahingi. Naje ariko. Bana tugende uje kwangatwa. Wanwe gakeye ariko. Yo, mere wanje none nawe bimeze bika. Uvuye kubungera he wakirarawe. Shumi yanjye mvuye kwikaraga nabwo biza gose mwahishije. Ariko wa mukobwa wanjye we koko ubu nuko ukuntu koko abandi mwahishije. Urananiye ikunyananiye. Umukobwa wanjye ntananiye. Haguruka nawe uje kwangatwa. Haguruka nawe mujyane njye kwangatwa. Haguruka. Ninyayi. Nzo siri base turi bishimbo. Bari karitsi. Cyangwa ubundi ndagushaka iki? Reka njye kwiterera imigozi. Nyobeye naho isuka yanjye nyirambitse. Ubu ngubu nari mfite isuka yanjye. Reka nze ndebe isuka yanjye nigire kwiterera imigozi. Ni imvura iraguye. Ni nizo ziri base turi imyaka. Kafiri we kuri n'ubwatsi. Kuri n'ubwatsi. Nyine mele dai. No nendera hepfo numva amatungo arimo arasakuza kandi ndabizi neza ko abakobwa bawe ambona nta kintu bitaho ndavuga ati rero kanza n'ubwatsi wenda zibe zihugiyeho mu gihe udari wenda neza ko wagiye no mu kazi zibe ziburya ubonye rero nzakugira agahungu kameze nkawe di mbese wowe uranshimisha genda baguhe n'ibijumba wirire b'abakobwa bari mu rugo ngiye gutera agatabire genda baguhe ku bijumba wirire gutera intabire kandi ko n'imvura igiye kugwa ntabwo ikunyagira oye nigwa ndagaruka n'ubwame genda baguhe ibijumba wirire akomere mbonye hajya nk'epfo kwa makuru atinyoni zimaze imyaka yabo eh handi muturane n'abamurimo hepfo ku gisambu
Mbonye inyoni zimaze ibigori niba ziri kubikora mu butaka si? Reka ngera yo ndebe agenda baguha ikijumbo rye. Ariko ndafiri we garuka hano nkubaze. Garuka hano nkubwire. Ura mukobwa ngo ni Josiane. Urumva? Nta kintu amariye nubundi nta nubwo ari n'umwana wanjye. Ko ari wowe ukunda kugenda naha muri iyi misozi. Kuko wazandebeye ko hari ikintu yakora kikosa nkamwirukana. Nubundi ko atari umwana wanjye. Ubwo se merci. Ndiko naryamye hari yajya ngo yarwanye. Simbizi sinzi ibyo arwaye. Wowe genda ujye uncungira. Sibyo ujye uncungira. Nubundi si umwana wanjye. Ndashaka kumwirukana. Unutu nimubona hikose ukarimbwira. Genza hita mwirukana. Kanjyana ubwatsi. Ngira no kwa Josiane. Hano mba nta muntu ukoma kandi ne. Kwa Josiane. Hai. Amakuru. Mbona se utaye gukara kana none kwa habaye kwa gwema. Rega nararembye gafiwe. Yego. Ararembye. Kamba yishiri nk'ubwatsi ndaje ndumva byarembyemo. Teuturukahe n'uturi nete tubi none nawe ko mbona uri kumfatira nabite byawe niko bitebye ko mbore muramfatirana ariko ndi kuri kumfatirana uri kumbaza iki wa mugabo wa musore we nako wambgawe hanubwo nabone icyo nkwita ya makango makayawe Unenze kandi n'umusore mwiza ugaragara ushima Imana yaba yaravuze ngo basi yarakunze agiye kumuntwara. Komi makango nkawe ngegera nkawe sha. Kandi ikintu nandusha na gitoyi. Umwana arangiza umukarara amajoro muri kumwe sha. Ariko uyu munsi nge ninge nawe ntago wancika none udore uko wigenje. Wowe ntago uri bundeza amavuko nkubona wowe. Wowe ntago uri bundenza amavuko nkubona pe. Kuko ntakiri mu rwose. Nigenge muni mane ariko hano narengiye urahaze ahubwo nizo giye kombo nufatirana ubwo urambaze aho giye harandeba ngiye ibyo birangira ntambaze iki guhaba ibyo kandi ukibwe ubundi ubu ni wasanga wasanga ugiye kumureba nabwo ubu wasanga ugiye kumureba wasanga ari ugiye kuvuga nde kombo wasanga ari ugiye pe kurenze kombo namagambo ya kurenze ubuze tuvuga gutabize ukuntu wiruka ku mwana wanjye wiruka umwiruka umwikara gumwikara gatano ugiye namuri kumwe nawe umwana Ese yagorwa ubwo si umuntu usa nka yagira umwana hamukuye he Mane none kugezaho nani na inka ariko abirenzera yahisha Afurigira hirya rwose urahantu Akomero karagwira Hase nange ninge bagutereje Ahubwo ratuma nanone Ahubwo ndera byabije babyanye imbirya kirikare Ndafurigira hirya ariko Tamani Ndi uri kumwakira pe. Ndangira nje kora byabijumba byanjye mere yarambwiye none ntangire mbiri. Niye bijumba. Ega mere dura yarambwiye nze nge bijumba hano kuko nzanye mbwazi. Gafuze uko nahubwo nari narakubuze. Kanshuti yawe ngo ni Sky kuguze ko yanenda. Ahubwo wowe ndabizi ko mukunda kuba muri kumwe. Ize kumumbwira nge na rwose nabusana umuhera. Narahabuze pe. Ize kumumbwirira. Aho narambonye inkuru. Ya mezi n'umwaka kugira ngo ntimwitwite amezi angahe si cyenda mbonye ngura amezi cyenda ehero kwirwa sakuriza kwiwe naye ndabishira hanze havuye gafiri wibigira urwenya rwose mbabarira ahubwo agira ujya kumundebera umumbwire niba yanzuye yaruzuye abigire vuba rwose tubane ko rwose naseba rwose mu mudugudu ah nyine Josiane ndabyumva pe yababaye ariko nyine ntacyo ngumeze kwihangana by'umbwenda yemubwiye ahubwo reka mfate ibyo bijura byanjye none nigende nge kure byana namushaka mbimubwire gende nge kwitora mu nzu gasara rimwe ariko ntugire ikintu umubwira niba ngiye hagati yanjye nawe Eh, hoya ntugire ikibazo ibanga ndaribika no munda ngo pi Habe n'inyoni rubimenye. Ni inzoka zo munda ntago zibimenya. He. Kan bitore ni gendera ubu. Umbora nkubwire wakagabo we.
bise ni biki kincabure mbona zidafite 12 gyukina nibindi byose ariko ku mwana wanje Jojo nikundiye kuva mu bwana tukiri bato tukaba twimereye neza nka mbona buri munsi numva ngo nihi uri nta handi usigaye wirirwa nimba ushaka ko duturanya mu mudugudu neza amahoro ushakira handi kuko no kukwica nakwica ngo nyica nuru kwishe ntirukoroheye nawe ubwe wanze gupfa wabuze urukwica none ngo uraza kungwaho urasura muri ya mwana umwiza umeze kuriya wiye mwahurira hehe nugira nugira nepfo na ruguru reka bafite inkwi barya ibihe we kukwiteza ni nko kwitezanya musi umva Nu, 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 nu